ntangire basuhuza mwese abadukurikiye ku Isezerano TV by'agaciro gakomeye cyane kuba mugarutse kubana natwe umwanya nk'uyu nguyu. Reka nshimire inshuti zacu ziri hano mu Rwanda, abari mu bihugu bitandukanye n'inshuti zacu z'i Burundi, turabizi ko mudukurikira muri benshi. Reka mbabwenge amahoro y'Imana abe muri mwebwe. Uyu munsi n'ubundi mu kiganiro cy'ubuzima nanyarukiye muri Relax Life Center, murabizi ko bajya badufasha mu bihe bitandukanye kugira ngo dusobanukirwe ibigendanye n'ubuzima. Twishimiye kubana nawe ku Isezerano TV. Natwe turabishimiye. Shyira mikrofone. Natwe turabishimiye. Amakuru yanyu? Amakuru ni meza. Reka abadukurikiye bagirwe umugisha wo kumenya ngo tujye kubana muri iki kiganiro. Abadukurikiye bagiye kubana na Nsengimana GMV. Ni muganga wo mu kigo Relax Life Center. Yego twishimire ko mwaduhaye ikaze hano muri iki kiganiro, turabizi mujya mudufasha kenshi. Yego. Niyo mpamvu natwe tutazatenguha abakunzi bacu kugira ngo dukomeze duhugurane tuganire ku birebana n'ubuzima. Yego murakoze cyane kandi natwe turabishimiye. Uyu munsi rero abakunzi bacu nkuko bajya batubaza kenshi, hari umukunzi wacu wari watwandikiye atubwira ati muzambarize muganga ko bakunda kuvuga ngo ikintu bita kyste d'amibe. Yego. Naje gusobanuza amenya ko ngari igikonoshwa hari cya amibe, niba ari byo ntago mbizi neza. Ati iyo ni indwara ni iki biba bimeze bite? Kyste d'amibe ubundi wenda reka tubanze tuvuga amibe ni iki. Amibe ni inzoka. Ni inzoka irandura ariko yanduriye mu byo twariye, mu byo twanyoye ariko bidafite isuku ihagije. Mu ijambo rimwe rero amibe ni inzoka yandura kimwe n'izindi nzoka zitandukanye za oguzire, za tenia, za scarisi n'izindi. Akenshi bitewe n'ibyo twariye bitafite isuku. Akenshi uburyo turiye ibyo kurya bifite umwanda cyangwa bitateguranywe isuku ihagije, burya haba harimo inzoka nyinshi. Ni amibe rero niho ibishobora kwandurira. Amibe rero zigira amoko. Hari amibakori ikunze kuba mu iherezo ry'amara manini, aho handi hakunze kwibika imyanda twituma. Iyi amibe rero yo burya ikunze guca umugongo ahanini no gutera gutuma umuntu ababara mu kiziba cy'inda. None hakaza indi amibe ya kabiri yo tuyita histolitika. Iyi ikunze gutera umuntu kuba yakituma umusarani uherekejwe n'amaraso cyangwa se kwituma amaraso. Iyo nayo ni ubundi bwoko bwa amibe. Tukagira n'indi ya gatatu rero, iyi ikunze gutuma umuntu agugarara mu mara, ugasanga umuntu yituma umusarane ukomeye cyane cyangwa se ukakaye cyane. Dusubiraho ku kibazo warumbaje ati kyste d'amibe ni iki? Kyste d'amibe ni amibe imajije kuba nkuru, ya amibe imajije kwiyubakira inzu muri make, ifite aho kwikinga. Kyste d'amibe rero niho yikinga mu gihe yumvisha umuti, ikaba yabasha kwihisha muri iyo kyste d'amibe. Ni nk'inzu yayo muri rusange. Bivuga ngo niba unyweye umuti wa amibe yo ihita ijya kwihisha muri cya gihe. Ihita ijya kwihisha. Amibe ni inzoka igoranye cyane. Ari naho uzumva benshi bavuga ati amibe nikira turayivuza bikanga. Baba bahuye n'imiti idafite imbaraga. Iyo rero unyweye imiti idafite imbaraga ntibe yabasha gusanga amibe muri ya kyste d'amibe cyangwa se muri ya nzu yayo yihishamo, ubwo urumva iyi amibe ntishobora gukira. Irihisha, yakumva umuti ushize mu mubiri ikongera ikigaragaza. Ngiyo kyste d'amibe. Yego. None iyo turebye kuri iyi ndwara ya amibe, ubundi ni indwara iguma mu mara gusa cyangwa? Oya, amibe ntabwo igarukira mu mara gusa. Amibe ishobora kujyanwa n'amaraso ikajya mu bindi bice by'umubiri. Ishobora kugera mu mwijima, mu mpyiko se, mu rwagashya, mu mara urabizi isanzwe n'ubundi nikunze gukorera cyane. Ibyo rero bikaba byatuma iteza kuba umuntu yarwara intuze icyo twita ibibyimba mu mwijima se, mu mpyiko, cyangwa se ikaba yateza akaga mu rwungano rw'inkari, umuntu akihagarika bigoranye n'izindi. Urumva ko mu ijambo rimwe amibe ntabwo igarukira mu mara gusa, hari n'abigera mu bice by'ubwonko, batera ibicuri. No mu bwonko ishobora kugeramo. Babangira kujya wumva abantu bavuga ati ngo umuntu arwaye igicuri cya amibe. Iyo ni amibe yageze ku bwonko ikaba yamutera ikizungera akitura hasi igitunguro, aribyo twita igicuri cya amibe. Iyo amibe iyo yageze muri ibyo bice byose by'umubiri nayo iravurwa ikaba yakira, cyangwa biba byageze ku rwego itakivurwa? Oya,
amibe iravurwa iyo uhuye n'umuganga wabyigiye uzi ibyo akora, amibe iravurwa igakira neza. Yego. ni uko umuntu ashobora guhita yumva akibaza se niba ishobora kugera ku bwonko ikaba yagera mu mwijima, ati wenda wasanga bigorana ko icyo gihe kuvurwa biba bidashoboka. ntabwo uciye mu byo uvuga, urumva amibe ikiri mu mara iba yoroshye kuyivura, ariko iyo yarenze intera ikagera mu mwijima, ikagera mu mpyiko, ikagera mu bice by'ubwonko, aho byumvikane ko n'imiti izakoreshwa ni ya miti ifite imbaraga, atari imiti ipfuye kuboneka. Aho rero niyo mpamvu habaho abaganga, ni ukugira ngo bafashe abo bose bagize icyo kibazo cya amibe ikaba yarageze muri ibyo bice bitandukanye by'umubiri. Yego. Ni ukuvuga ngo bamwe bumva ngo bafite ibibyimba, harimo ashobora kuba babitewe na amibe. Haraba babitewe na amibe. Yego. Ubundi ibimenyetso by'iyi ndwara noneho ni ibihe? Ibimenyetso bya amibe ni byinshi. Ni byinshi, ariko ku badukurikiye twababwiramo bikeya kugira ngo n'urwaye ya nzoka ya amibe amenye aho aherereye. Amibe buriya ku muntu urwaye amibe ikunze guca umugongo wo hasi, cyane cyane uriya mugongo wo hasi hejuru y'ikibuno cyangwa se mu maso y'ikibuno. Umugongo ku murwayi wa amibe uba waracitse, kunama reka sinakubwira, kwinyagambura ugasanga ni ikibazo. Icyo ni ikimenyetso cya amibe gikomeye. Ikindi kimenyetso cya amibe gikomeye, bujya mu buzima tubayeho, bujya umubiri urabizi ni ingingo zigiye zikorana. Amibe rero buriya ku bagabo ikunze kuba yakangiza imyanya myibarukiro y'umugabo cyangwa se imyanya myibarukiro y'umudamu. Ugasanga ifashe rwa rugingo prostate ikayangiza. Urumva niba yangije prostate ni nk'uruganda rushinzwe gutunganya imisemburo ituma umugabo agira ubushake cyangwa se abasha gutera akabariro bigakunda. Ubwo urumva mu ijambo rimwe ya ngingo ntabwo izakunda neza. Amibe rero ku bagabo ishobora kumutera ubugumba, ugasanga rwa ruganda rwe rusohora ikintu kituzuye. Niba ari za ntangangabo ugasanga ntabwo zifite ireme. Noneho rero n'uburyo bw'imibanire y'abashakanye ntabwo imibonano mpuzabitsina igenda neza, hazamo guhugwa, abandi ubushake bakabubura. Icyo nacyo ni ikimenyetso cya amibe. Usibye ko si umwihariko ku bagabo gusa, no ku badamu ibishobora kubatera ubugumba cyangwa se igatuma iriya gahunda ijyanye n'abashakanye itagenda neza, nabo bakaba bahugwa abagabo. Ku bimenyetso bya amibe rero ni byinshi. Hari n'abagira ibintu by'akayi, ugasanga umuntu mu muhogo hahoramo akayi gahoraho, agakorora kadacika. Icyo nacyo ni ikimenyetso cya amibe. Ku muntu urwaye amibe rwose ako kayi ntikajya kabura. Amibe rero ishobora gutuma utoranya ibyo kurya, cyane cyane ibyiganjemo amasukari. Burya muvandimwe, amibe bugikunda amasukari. Ikunda amasukari. Burya n'umuntu ukoresha isukari cyane burya aba ari kwirira ku muvuduko wo hejuru. Niyo mpamvu uzumva umuntu urwaye amibe azakubwira ati nibanira n'ibishariye. Reka iyo anyweye ibishariye, amibe hari uburyo itinyamo ikitsimba akumva ni amahoro. Ubwo rero umuntu udukurikiye, iyo ubonye utangiye kurya ibyo kurya utoranya, igitoki sinkirya, ubugari reka da, ka fanta reka sinasomaho, icyo gihe ibyo ni bimwe mu bimenyetso bya amibe. Amibe rero burya ifite ibimenyetso byinshi. Harimo n'abagira intege nkeya, yaba yakoze cyangwa se atakoze, ugasanga umuntu ahorana imbaraga nkeya, hafi no kwikubita hasi. Ubwo ni wa wundi wageze muri cya kigero cya kyste d'amibe. Ubwo amibe iba yamuzengereje. Amibe rero si aho ngaho igarukira gusa, kubera ko twabivuze haraguru ishobora no gutera umuntu igicuri. Uko ni ukwikubita hasi igitunguro, umuntu atazi ngo byagenze gute. Icyo nacyo ni ikimenyetso cya amibe. Hari n'abarwara za rubagimpande, cyane cyane rubagimpande iryanira mu itako. Ibyo ni ibintu byeze muri no minsi, ugasanga umuntu afite itako ntago rikora neza, hajemo rubagimpande cyangwa se icyo twakwita pararize. Icyo nacyo ni kimwe mu bimenyetso bya amibe bikunze kwigaragaza muri no minsi. Ibimenyetso rero bya amibe ni byinshi. Harimo kubabara mu kameme,
ubwo aho ngubwo twagiye muri bya bice cyane cyane mu myanya y'igifu, ugasanga umuntu mu kameme harokera cyane cyangwa se harababira nk'ahagiye urusenda. Aho ngaho nawe ku muntu ufite ikimenyetso nk'icyo ahita amenya ko afite bumwe mu bwandu bwa amibe. urakoze cyane kutubwira ibimenyetso by'indwara, ariko umuntu ashobora guhita yibaza ubundi ingaruka zituruka kuri iyi ndwara zo ni izihe? Ingaruka zo ni nyinshi. Ingaruka ni nyinshi ku murwayi wa amibe. Burya ingaruka ya mbere mbi ikomeye ishobora no kumwica, kuko amibe irica. Umuntu urwaye amibe, ngo amibe ishobora kwica umuntu. Ishobora kwica umuntu. Ishobora kwica umuntu kubera ko mu ngaruka zo dusanga ko amibe ishobora kuba yafunga amara cyangwa se amara akaziba. Urumva ko iyi mikorere y'amara itagikora neza, amara yafunze, umurwayi wa amibe ashobora gupfa. Noneho rero tuvuye ku gupfa, urumva gupfa byo ni ingaruka ikomeye burya abantu batabasha kwiyumvisha byoroshye. Hanyuma noneho indi ngaruka ikomeye ku buryo ku barwayi ba amibe ni uko yangiza imyanya myibarukiro y'umudamu cyangwa se y'umugabo, ubugumba. Uburyo amibe ishobora gutera ubugumba yaba ku mugabo cyangwa se umudamu, agatuma atabasha kugira gute kororoka. Iyo ni ingaruka ikomeye cyane cyane ku barwayi ba amibe. Ingaruka zo ni nyinshi ku barwayi ba amibe. Hari n'abarwara impatwe, za matwe noneho zigatera izindi ngaruka zikomeye, nko kuba yarwara karizo cyangwa se hemoroyide. Hari n'ababyita kumurika mu kinyarwanda cya kera. Ugasanga amara ashobora no kuba yasohoka akaza inyuma. Ubwo urumva babanje kwangirika ku mwoyo cyangwa se kuriya mwenge wo ku kibuno. Ubwo urumva uwo nguwo aba ahuye n'ingaruka zikomeye cyane. Izindi ngaruka rero zo ni nyinshi, kutabasha kwikorera akarimo. Burya muri uru Rwanda twese dutunzwe no gushakisha. Iyo umuntu yarwaye rero cyane cyane amibe ntaba agifite imbaraga zituma abasha kwigwanirira. Ntiyabasha kujya mu kazi, ntiyabasha gukora uturimo dutandukanye. Iyo nayo ni indi ngaruka ikomeye cyane cyane ku burwayi bwa amibe. Jean-Fe, urakoze cyane kudusobanurira ibimenyetso ndetse n'ingaruka bishobora guturuka kuri iyi ndwara. Ahubwo mpise nibaza, ese umuntu ufite wiyumvishemo kimwe muri ibimenyetso akavuga ati ishobora kuba ariyo, ageze hano muri Relax Life Center hari icyo mumufasha? Uwo ngo turamufasha cyane. Hano muri Relax Life Center tuvura indwara zigiye zitandukanye, harimo cyane cyane by'umwihariko amibe. Cyane cyane n'abafite, hari uba yarazengurutse hose avuga ati byaranze, ariko muri Relax Life Center araza tukamufasha, ubuzima bukongera bukagaruka. Uwabakeneye yabasanga he none? Uwadukenera yadusanga, dukorera Kimironko. Uva muri gare ni hafi y'urusengero rwa Foursquare, abenshi bararuzi. Cyangwa se ashobora no kuduhamagara, dufite uburyo bwa telefone bujya niwo muranga bujya utabasha kuyoba. Ashobora rero kuduhamagara kuri 0788 30 23 68. Wenda izi nimero nazisubiramo gakeya nitonze kugira ngo n'umuntu ufite agakarama abashe kuzandika. Bugi ikintu umuntu akivuze vuba vuba niba cyabahita bacyumva. Ni 0788 30 23 68. Umuntu rwose umva afite ikibazo cy'inzoka ya amibe cyangwa se ubundi burwayi butandukanye, sa amibe gusa, imitsi, amagufa se, cyangwa se ubwa burwayi bufata imyanya myibarukiro ku badamu se, ku bagabo, indwara z'uruhu, yatugana tukamufasha. Mugabo urakoze cyane, reka ngushimire kandi twizeye ko n'ubutani tuza muzadukingurira mukasobanurira abakunzi bacu ibigendanye n'ibibazo baba bafite bibaza ku bigendanye n'ubuzima. Natwe turabashimiye n'ubutani, karibu. Reka nshimire n'abadukurikiye ibiganiro byacu byo nakagaruka. Shalom shalom. Nimumfashe dushimire babahanga Relax Life Center. Muri uru rugo n'uwazahaye hava ari injege, bamukorera isuzuma rusange bakareba imikorere y'umubiri, maze abazahajwe na amibe, igifu, umwijima, indwara z'ubuhumekero, ibibazo byo kutuzuza inshingano z'abashakanye, indwara z'imitsi n'izindi bakazibamururaho bakora
bakoresheje inyongeramirire n'ubundi buhanga nka reflexology massage yongera ubwirinzi bw'umubiri ikarinda na stress. Bafite hydrotherapy machine yirukana ibinure amaraso agatembera neza ikaringaniza umubyibuho ugacukubiri n'indwara zikomeye nka diabete. Hari kandi detoxification isohora imyanda mu mubiri dore ko burya 30% by'indwara ziterwa n'iyo myanda. Bakagira fitness machine zikangura ibice by'umubiri bidakora neza, bagukorera imbonerahamwe y'imirire ijyanye n'ikibazo ufite maze mbere yo kugusezerera ukongera ugakorerwa isuzumwa rusange kugira ngo utahe ntacyo utaka. Uvuye kuri gare ya Kimironko utaragera ku rusengero rwa Foursquare Gospel Church urabona icyapa cy'ikigo Relax Life Center. Telefone ni 0788 30 23 68. Iyi nimero iri no kuri WhatsApp.